Ndagarutse nanone nje kugira ngo tuganire gatoya kuri iyi ndirimbo "Bana ntimugire icyaha mukora". Ndayifite navuga kuri community yanjye, iriho kuri status yanjye, nayishyizeho kuri YouTube kugira ngo muzajyeho murebe. Iyi ndirimbo yahimbiwe abana, naririmbaga kera muri Sunday school, ariko ikintu ino ndirimbo inyigisha cyangwa inyibutsa natekerejeho, irimo navuga ngo irimo ubuhanuzi bukomeye, uhanurira abana, ubwira umwana: "Abana, ntimugire icyaha mukora, ntimugire gute", ibabwira ibintu bitandukanye uko bagomba kwitwara nk'abana. Ariko ikintu kintangaza ni uko umuntu ayirengaho agakora ibintu bitandukanye. Ni ukuvuga ngo ngenda kuriya muri Sunday school, ariko ikintu gitangaje cy'iyi ndirimbo narayiririmbaga. Ni ukuvuga ngo uruvuye muri Sunday school, tuvuge uri umwana w'imyaka 6, 7, 8, 9, 10, wenda ubanza ariho bigarukira muri Sunday school, ndumva narabyibagiwe. Ariko ugataha ugakora amafuti, ugataha ugakora ibintu bitandukanye, ukaba umuteenager, ugacumura, ukajya mu byaha bitandukanye, kandi indirimbo iririmba. Kandi indirimbo ni ubuhanuzi, indirimbo ni ubuhamya, indirimbo ni ijambo ry'Imana. Ntabwo rero dukwiye kugarukira aho ngaho ngo tujye nk'ababyeyi ngo umwana ajye muri Sunday school, umugire gute, umurekere aho ngaho. Ahubwo ikintu cyiza, kwe kuva muri Sunday school ukamubaza: "Wize iki ku rusengero? Ako karirimbo uririmba urakumva ugasobanukiwe?" Akaririmbo rero kaza muri njyewe, nibutse ko najyaga nkaririmba, ariko nyine nataha nkakora udufuti, nkakora ibintu bitandukanye. Kandi uko ngenda nkura, navuga ngo ntago ijambo ry'Imana ryajyaga muri njyewe, ahubwo nararifataga mu mutwe gusa. Rero twibukiranya kuri iriya channel y'abana, naho mugire subscribe, mucommentinge, musharinge, abantu bose mbese bayimenye kandi bayisobanukirwe. Ni nziza cyane. Turagenda dukomeza duhabwa umugisha kuri iriya channel, ndetse n'ingiye mukomeze kabisa, mwegere, musharinge, ariko iriya by'umwihariko navuga ngo muyisangize abantu, kuko iyi ndirimbo kabisa nyihabwa ngo tuyikoreho, nahise nibuka ko akenshi abana benshi baririmba turiya turirimba, ariko nyine nta kintu badutekerezaho, ariko haba harimo ubuhamya bukomeye. Ya, reka tubisangire gutya. Murakoze cyane, mukomeze mugire ibihe byiza, mukomeze mugire ikaze kabisa, mwegere, ni karibu cyane, karibu sana, dere willkommen, mukomeze muze, you are welcome. Ya, rero shalom shalom, mukomeze mugire ibihe byiza, ndabakunda cyane, murakoze, bye.